Vainqueur Gabiro, Nagirango tuganire nk'urubyiruko, umwe mu bahagarariye urubyiruko, utubwire uburyo uyu mwiherero ngarukamwaka hano w'abanyamuryango batuye mu Budage bari muri RPF Inkotanyi, uko mwawuteguye nk'urubyiruko, uko wawuparticipiyemo, uko wawubayemo. Ndetse nuko nk'urubyiruko ubona ibikorwa nk'ibi icyo bivuze kuri wowe umwanya ni uwawe. Murakoze cyane ku kibazo mumbajije. Icya mbere ni uko natangira nshimira umuryango muri rusange, umuryango wa FPR Inkotanyi ku bw'aya mahirwe, kuko iyo tuvuze umwiherero approach ya mbere cyangwa ukiza mu butwe cya mbere ni uko ari amahirwe, ni amahirwe ku rubyiruko kubona umuryango utekereza ukinvestisa mu rubyiruko. So turi abari turi kuwutegura nk'urubyiruko, turi no kwitegura kuzawitabira, twari excited. Ni igihe cyiza cyo kwiga aho tuva, aho igihugu kiva, kwiga urugendo igihugu cyanyuzemo kugira ngo kibohore, kimakaze ubumwe, ndetse ni igihe cyiza cyo kwiga ku cyerekezo cy'igihugu ubungubu dufite 2050. Rero uyu mwiherero twigiyemo byinshi, ibiganiro byagiye bitangwa, twize amateka ka motivation, nko kumva impamvu nyamukuru dukwiye gukotana, ndetse to reflecting, ndetse dufata n'umwanya wo kwiga ku cyerekezo igihugu cyacu kiri kujyamo. Gukotana kuri wowe ni iki muri RPF? Iyo bavuze gukotana, umuntu yabisobanura mu buryo bwinshi, ariko icya mbere ni ukumenya kurwanira icyiza udacika intege, ukamenya icyo ushaka, icyo ushakira igihugu cyawe n'uburyo bwiza bwo kukigeraho, ndetse ukamenya ko mu rugendo habamo ibirushya, habamo challenge zitandukanye na obstacles, ariko ugakomeza ukarwana kugeza ukigezeho. Ndumva twasozereza ku gukotana, nkwifuriza gukotana neza, ukagera ku cyiza, ugatsinda ikibi. Imana y'u Rwanda ikomeze kurinda. Murakoze.